Mbere yuko dutangira ikiganiro cy'uyu munsi, reka tubanze twumve ijambo ryatangajwe na Vice Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe J.D. Vance ubwo yari ari mu mujyi wa Islamabad muri Pakistani, aho yari yajyanye n'abadiplomate benshi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiye mu biganiro kuganira n'igihugu cya Iran mu masezerano yaragamije amahoro cyangwa se guhagarika intambara imaze iminsi hagati ya bino bihugu bibiri, hiyongereyeho na Israel. Bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our term. Amakuru mabi nuko tutageze ku masezerano ahamye, kandi ndakeka ko ari amakuru mabi cyane ku gihugu cya Iran kurusha ko ari amakuru mabi kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero ubu dusubiye muri Amerika, ndetse kandi ubwumvikane butabashije kugerwaho, ariko twabashije kugaragaza imirongo yacu y'umutuku, tugaragaza neza byimbitse ibyo twakwihanganira tugakora, ndetse kandi n'ibyo tutabasha kwihanganira cyangwa se ibyo tutabasha gukora, ndetse kandi twagerageje kubisubiramo, ariko bo bahisemo kwanga ingingo zacu. Uyu nguyu kandi ni Vice Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe J.D. Vance. Hangi akaba ari amagambo yatangajwe nyuma y'uko igihugu cya Iran cyari kimaze kuganira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki 11 z'uku kwezi ku munsi w'ejo wo ku wa gatandatu, aho abayobozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika batandukanye harimo n'abadiplomate babo bari bahuye n'abayobozi mu bya politiki ndetse n'abadiplomate b'igihugu cya Iran bahuriye i Islamabad muri Pakistan mu biganiro byari bigamije amahoro ndetse kandi no gucogoza intambara iri hagati y'ibino bihugu byombi, aho isi yose yari irabona yuko rwose hagati y'ibino bihugu bibiri urwango amakimbirane hagati yabo agiye kurangira, maze ibihugu byombi bigahagarika intambara. Iyi ntambara iza kwemezwa n'ibino bihugu bibiri yuko igomba kurangira, buri gihugu cyose cyari kubyungukiramo bitewe n'ingingo zose bari bagiye bitwaje muri iyi nama, aho kandi buri gihugu cyose cyari cyagennye ingingo nyinshi zitandukanye cyagombaga gusaba ikindi gushyira mu bikorwa kugira ngo intambara ibashe kurangira. Nubwo kandi ku makuru turi gukesha ibitangazamakuru mpuzamahanga ari kugaragaza yuko iyi nama ishobora kuba itarangiye amahoro bitewe n'amagambo yatangajwe na Vice Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe J.D. Vance. Aba bayobozi bombi ba Iran ndetse na Amerika bakigera Islamabad muri Pakistan, haba bombi bakaba bakiriwe na Minisitiri w'Intebe w'igihugu cya Pakistan ariwe Shehbaz Sharif, akabaha ikaze mu mujyi mukuru wa kino gihugu ariwo Islamabad. Gusa mu bintu bya mbere Pakistan yabashije gusaba bino bihugu byombi mu gihe byari bigiye gutangira inama, Shehbaz Sharif uhagarariye Pakistan cyangwa se igihugu cy'umuhuza hagati y'ibino bihugu bibiri, akaba yasabye bino bihugu byombi Amerika ndetse na Iran kongera igihe cyangwa se iminsi y'agahenge yo guhagarika intambara, bakayivana ku byumweru bibiri bakayongera mu kugira ngo no mu minsi iri imbere bajye babasha gukora ibindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye bigamije amahoro ndetse no guhagarika intambara hagati y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cya Iran. Inama ikimara gutangira, mu ngingo za mbere igihugu cya Iran cyari cyazanye ku meza, ingingo ya mbere kwari ukubwira Amerika yuko bagomba kurekura imitungo yose babasha gufatira igihugu cya Iran. Ikaba ari imitungo myinshi igiye itandukanye iri mu bihugu byinshi bitandukanye byo mu Burayi, indi mitungo kandi ikaba iherereye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bindi bihugu byose kandi bigiye bitandukanye Amerika ifite y'ukuboko. Ku ngingo ya kabiri, Iran yazanye ku meza iri gusaba igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo babashe kwishyira mu bikorwa intambara ibashe kurangira. Akaba ari uko ngo Amerika igomba kubwira igihugu cya Israel kikayishyira kurasa muri Liban cyangwa se muri Lebanon, bitewe nuko nubwo bino bihugu bibiri byemeranyije guhagarika intambara ndetse kandi bikemeranya ibyumweru bibiri by'agahenge, Israel yakomeje kurasa bikomeye cyane mu gihugu cya Liban. Iran kandi ikavuga yuko igihugu cya Liban ari abavandimwe babo bakadasohoka, bakavuga ko mu masezerano bagomba gusinya yo guhagarika intambara by'igihe kirekire cyangwa se kujya mu biganiro, bagomba no gutegeka igihugu cya Israel yuko kigomba kurekera kurasa muri Liban cyitwaje ko kiri gushaka kurasa cyangwa se kurimbura umutwe wa Hezbollah. Tuvuye kandi ku ruhande rwa Iran twerekeza kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ngingo bari bazanye ku meza bari gusaba igihugu cya Iran. Ingingo ya mbere ikaba ari ingingo Amerika yasabaga igihugu cya Iran yuko bagomba kuhita barekura umuhora wa Hormuz bakawufungura burundu, ngo ndetse kandi buri bwato bwose buzajya bucamo butwaye ibicuruzwa byinshi bitandukanye bijya mu mahanga, buri bwato bwose bukazajya bucamo byeruye ndetse kandi butabashije gusakwa cyangwa se kugenzurwa. Uyu muhora wa Hormuz ukongera ukaba nyabagendwa nk'uko byahoze kera. Ku yindi ngingo kandi Amerika ikomeje gutsimbararaho ndetse kandi ikomeje gushyira imbere mu by'irimo irasaba igihugu cya Iran, ngo akaba ari uko igihugu cya Iran kigomba kurekera gutunganya imbaraga z'ubumara, ngo ndetse kandi inganda z'abanya-Iran zigatangira gukora intwaro zibaze cyangwa se intwaro zigenzurwa n'imiryango mpuzamahanga ishinzwe iby'intambara. Muri make kugira ngo byumve neza Amerika icyo ishaka ni ukugira ngo Iran ijye ibasha gukora intwaro zibaze cyangwa se intwaro zibasha kugenzurwa na Amerika, ku buryo hazajya habaho umubare runaka cyangwa se ingano y'intwaro Iran itazajya iba yemerewe gukora mu nganda zitandukanye z'abanya-Iran.
Gusa Iran ikagaruka ku ngingo ya mbere Amerika irimo irabasaba. Iran ikavuga ko kugira ngo ibashe gufungura umuhora wa Hormuz buri bwato bwose bugiye bubasha gucaho, ari uko Iran izajya ibasha kugenzura buri bwato bwose buzajya buca muri uyu muhora wa Hormuz, ngo ndetse kandi buri bwato bukabasha guhabwa icyangombwa cyangwa se igipapuro kibasha kubwemerera kunyuraho. Buri bwato bwose kandi butwaye ibicuruzwa buri guca kuri uriya muhora wa Hormuz bukabasha kwishyura amafaranga y'urugendo, akaba amafaranga kandi akaba miliyoni y'idolari buri bwato bwose buzajya bubasha kwishyura mu gihe cyose bugiye guca muri uyu muhora cyangwa se muri iyi nzira ya Hormuz. Iran kandi igakomeza gushimangira iyi ngingo bavuga yuko aya mafaranga azajya abasha gutangwa na buno bwato buri guca kuri uyu muhora wa Hormuz, akaba ari amafaranga Iran igomba kuzakoresha isana ndetse kandi yongera kubaka ibintu byose n'ibikorwa remezo bitandukanye Amerika yabasha gusenya muri iyi ntambara ifatanyije n'igihugu cya Isiraheli. Bikomeje kandi kugaragarira abatuye isi yuko inama iri hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cya Iran ishobora kudatanga ibisubizo bizima cyangwa se binoze, bitewe n'uko mu gihe Iran yarimo irakora inama n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Islamabad muri Pakistan, Amerika yarimo irohereza indege nyinshi zitandukanye zitwara imizigo ndetse kandi zikorera n'intwaro z'intambara. Amerika iri kohereza izi ndege mu burasirazuba bwo hagati. Muri izi ndege kandi za gisirikare Amerika yarimo irohereza mu burasirazuba bwo hagati hakaba ari indege zitwa C5 Galaxy. Ibi bikaba indege rutura cyane bibasha kwikorera ibikoresho byinshi bitandukanye by'intambara cyangwa se bya gisirikare, bijyanye ibi bikoresho ahantu henshi hagiye hatandukanye hashobora kuba hagiye kuba intambara idasanzwe cyangwa se itoroshye. Mu bikoresho kandi bitandukanye Amerika yarimo irohereza mu burasirazuba bwo hagati hakaba harimo amasasu menshi akoreshwa n'abasirikare bari kurasa ku rugamba, ubwirinzi bw'ikirere ndetse kandi n'ibindi bitandukanye bya gisirikare. Muri inama kandi yahuzaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Iran, aho ku ruhande rwa Amerika abayobozi bari baturutse muri Amerika bari bayobowe na Vice Perezida w'iki gihugu ariwe J.D. Vance, naho ku ruhande rwa Iran abayobozi bari baturutse muri Iran bakaba bari bayobowe n'umuvugizi w'inteko nshingamategeko ya Iran ariwe Muhammad Bagher Kalibath. Iyi nama ikaba yarangiye ku mpande zombi nta kintu kimwe babashije kugeraho, ngo bitewe n'ingingo buri ruhande rwari rwagiye ruzana ndetse kandi zigiye zigoranye kuba zashyirwa mu bikorwa n'urundi ruhande bihanganye mu ngingo zitandukanye Iran itemeye. Iran yanze kwerekera gutunganya imbaraga z'ubumara bitewe n'uko igihugu cya Iran cyatangazaga yuko imbaraga z'ubumara batunganya batazikoresha mu gukora ibisasu bya kirimbuzi, ngo ahubwo bazikoresha mu bindi bikorwa byinshi bitandukanye byo guhanga amashanyarazi abaturage n'ibindi bitandukanye. Gusa Amerika igakomeza gutsimbarara ivuga yuko bagomba kurekera rwose gutunganya zino mbaraga z'ubumara. Ibi ngibi kandi bikaba byatumye iyi nama nta masezerano cyangwa se nta kintu kizima ibasha kurangira igezeho. Umuvugizi kandi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu gihugu cya Iran ariwo Ismail Bakayi nayo uri muri iyi nama ku munsi w'ejo. Ismail Bakayi iyi nama irangiye akaba yashinjije Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba intandaro y'uko iyi nama nta kintu yabashije kugeraho cyangwa se nta masezerano yabashije kugeraho mazima, ngo bitewe n'uko kandi ingingo nyinshi za Iran yatangaga Amerika yazangaga. Mu byo yatangazaga yavuze yuko Amerika imirita ku burenganzira bwabo cyangwa se ku byo bo bifuza, ariko ntibite ku burenganzira bwa Iran cyane cyane ku ngingo ijyanye na Hormuz, aho Amerika yasabaga Iran gufungura uyu muhora wa Hormuz ngo buri mato yose akajya abasha gucaho byeruye nta genzurwa ribashe kuba kuri buri bwato bwose buzajya buca muri iyi nzira, ndetse kandi nta n'ikiguzi buri bwato bwose bubashe gucibwa mu gihe buri guca muri iyi nzira ya Hormuz. Ibi ngibi kandi Iran ikaba imaze iminsi myinshi iri kubikora, aho buri mato yose yacaga muri iyi nzira mu minsi ishize babashaga kuyagenzura. Igisirikare cya Iran kandi kikabasha guca amafaranga y'ikiguzi buri bwato bwose bwacaga muri iyi nzira mu buryo kugira ngo babashe gukusanya amafaranga bazakoresha basana igihugu cyabo banubaka ibikorwa remezo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye zirimbura. Kwenda makuru kandi akomeje gutangazwa akaba ari uko nubwo ku munsi w'ejo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zoherezaga intwaro nyinshi zitandukanye n'indege z'intambara mu burasirazuba bwo hagati, sanga gusa byaherereye kubera ko n'igihugu cy'Ubushinwa umwambari cyangwa se inshuti ya mbere y'akadasohoka y'igihugu cya Iran nayo kandi yari ibonye umwanya wo kohereza intwaro ndetse kandi n'ubufasha bwose igihugu cya Iran gikeneye mu kugira ngo Iran izabasha kwifashisha izo ntwaro zose mu minsi iri imbere mu rugamba ruteganyijwe hagati y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cya Iran, bitewe n'uko ibiganiro byabo bamaze gukora nta mwanzuro muzima wo guhagarika intambara wabashije kwemezwaho n'ibihugu byombi. Amerika iti Iran yanze kwemera ubusabe bwacu ndetse kandi yanze kwemera ingingo zacu. Igihugu cya Iran nacyo kiti Amerika mwanze gushyira mu ngiro ingingo zacu turi kubasaba, mwirengagije kandi nkana uburenganzira bw'igihugu cyacu nk'igihugu cya Iran. Ese iby'intambara iri hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Iran bizarangira bite? Ubaye kandi uri mushyashya kuri uyu muyoboro, ndagusaba kwiyandikisha kugira ngo ujye ubasha kureba ibiganiro byacu bicukumbuye bica kuri uyu muyoboro umunsi ku munsi. Ibiganiro bya politike, amateka, imyidagaduro, ubukungu, ibyo byose wabisanga kuri Horizon Info. Ibiganiro byacu nakagaruka, ndabashimiye.